mwese abadukurikira kuri CBN TV. Uyu mwanya wahariwe abana. Uyu mwanya tugiye gufatanya n'abana bose gusoma. Nye nkaba nitwa Christine Nitegeka Zitoni, nkaba niga mu mwaka wa kane w'amashuri abanza. Nkaba ngiye kubasomera igitabo cy'ubutungutungu nk'uko cyanditswe na Edition Bakame. Umugani w'ubutungutungu. Habayeho umwami ahinga uburo mu murima munini. Ugeze igihe cyo kwera inyoni zibwahukamo ziraburya. Abanyuze bikabababaza. Bakaza bakabwira umwami bati nyagasani buriya buro bwawe burazira iki ko inyoni zigiye kubumara. Nawe akababaza ati hanyuma se izo nyoni mwashoboye kumenya izo ari zo ngo nzivume. Bose bakamuhakanira bati nyagasani ni ubwa mbere twazibona. Umunsi umwe abwira umwe mu bagaragu be ati rero wa mugaragu ugende undebere ubwo bunyoni ububare nurangiza ubaze izina ryabwo kugira ngo nzabone uko mbuvuma. Umugaragu aragenda ageze kuri wa murima asanga ubunyoni bwawuzuye. Arabwegera ati gushi gushi mwa bunyoni we bumera nk'aho butamwumvise bwikomereza kona. Arongera ati mwabonyoni mwe muri ubuki muri bungahe uvugira icyarimwe buti turi ubutungutungu turi ubwana bwa mizerenge aho mujya hose mutwiyobagize. Umugaragu arita mu gutwi arahindukira ageze mu nzira ahura n'umuntu wari wikoreye uruboho rw'itabi. Umugaragu amusaba ikibabi cyo gutekera undi arakimuha. Ashatse igishirira arakibura abona hakurya akotsi gacumbeka ajyayo. Hageze bamuha agatebe aricara asaba igishirira anywa itabi araganira. Hashize umwanya arasezera akomeza urugendo n'ibwami. Atarasuhuza umwami ati ubwo bunyoni se waba ubonye? Undi arikiriza umwami ati butikisi. Umugaragu agerageza kwibuka biranga akoma mu mashyi ati nyagasani gira impuhwe nabyibagiwe. Umwami aramugaya ati nibyo byawe sha genda mva mu maso. Bukeye yohereza abagaragu babiri ati nimugende mundebere ubwo bunyoni. Umwe niyibagirwa undi aribuka. Baragenda bageze ku murima basanga ubunyoni bwariye bwahaza burizihiwe buriho burakina. Bati gushi gushi mwa bunyoni mwe. Nabwo buti gushi gushi mwa bagabo mwe. Barabubaza bati mwa bunyoni mwe muri ubuki muri bungaye. Bubasubiza bwisekera buti turi ubutungutungu turi ubutungura turi ubwana bwa mizerenge aho mujya hose mukwiyobagize. Abagaragu bamaze kubyumva barataha. Mu nzira bahura n'umuntu wikoreye ikibindi cy'inzoga y'ubuki bati yewe wa mugabo we ntiwadusomye kuri iyo nzoga ko dufite inyota. Aratura barasoma bacuruye agasa kaba kabagezemo barasinzira. Aho bakangukiye bakomeza urugendo bageze hafi y'ibwami undi abaza undi niba we akibuka ibyo utunyoni twavuze. Mugenzi we aramuhakanira ati reka da nizere ko ahubwo wowe wabifashe mu mutwe. Bakorwa n'isoni bakigera imbere y'umwami baratakamba bati nyagasani inyoni twazibonye tuvugana nazo ariko ibyo zatubwiye twabyibagiwe. Umwami arabarakarira ati abagabo babiri mukananirwa gusubiramo ibyo inyoni zavuze? Nimwumve imbere ntarabarahira ruzira bwoba. Noneho yohereza abahanuzi be batatu kubera ubwenge n'ubushishozi yari abaziho. Baragenda bageze ku murima basanga ubunyoni bwariye bwahaze buraruhutse. Barabwegera bati gushi gushi mwa bunyoni mwe. Nabwo buti gushi gushi mwa basaza mwe. Barongera bati mwa bunyoni mwe muri ubuki muri bungahe? Bubasubiza butwenga twenga buti turi ubutungutungu turi ubutungura turi ubwana bwa mizerenge aho mujya hose tumutwiyobagize. Abasaza bati ni icyo twashakaga. Barahindukira bageze hafi y'ubwami umwe arikanga ati ayiwe nimunyibutse ibyo bwa bunyoni bwatubwiye.
bagenzi be bararebana. Havamo umwe ati hariya ngo ni ubutunguru cyangwa ni ubutungurusumu. Uwa gatatu yifata ku munwa ati nimurekere aho ni ishyano turarigushije. Bibaza icyo bari bubwira umwami kirabayobera. Bakigera ku irembo umwami arishima ategeka kubasanganiza inzoga n'amatsiko menshi ati nimumbwire rero iby'ubwo buvunamuheto bwihaye kumarira uburo. Habura uwamusubiza. Abajije ubwa kabiri uwitwa Murasandonyi ati nyagasani icyo twiboneye n'amaso yacu ni uko unyoni ari bwinshi cyane kandi umurima ukaba uri hafi gushira. Twabuvugishije buradusubiza. Ariko twagiye kugera hano ibyo bwatubwiye byayoyotse. Umwami ashatse kubarakarira. Undi musaza ati nyagasani nyamara ibya buriya bunyoni birimo urujijo. None se ko nta cyaturangaje. Umwami arashobera. Nijoro abiganiriyeho n'umwamikazi amwungura inama ati nyagasani nyamara uriya abana bafata vuba. Iyo batagize ikibarangaza ntibibagirwa. Twaba aribo dutuma. Umwami ati ndarara mbitekerezaho. Mu gitondo ahamagaza abana bane ati yemwe ba mugende i Bugengeri ku murima wanjye wigabijwe n'ubunyoni ntazi ubwo ari bwo. Nimuhagera mubumbarize uko bwitwa n'uko bungana nzabashe kubuvuma. Nimubishobora nzabagororera bishimishije. Abana bagenda badakoze ibirenge hasi. Bahageze basanga ubunyoni burona se reka sinakubwira. Barabwegera bati gushigushi mwa bunyoni mwe. Nabwo buti gushigushi mwa abana mwe. Mwa bunyoni mwe muri ubuki muri urungahe. Ubasubiza bufatanye urunana buti turi ubutungutungu turi ubutungura turi ubwana bwa mizerenge aho mujya hose mutwiyobagize. Abana bati nibyo badutumye murakoze kandi murabiho. Bigiye imbere gato akana kamwe kati umva rero tujye inama kugira ngo tutibagirwa ibyo utu tunyoni tuvuze. Buri wese nafata interuro ye maze tugende tuzisubiramo turirimba. Abandi bati yego. Uko bateye intambwe umwe ati ni ubutungutungu undi akikiriza ni ubutungura. Uwa gatatu ati ni ubwana bwa mizerenge. Wa kane agasoza ati aho mujya hose mutwiyobagize. Bakomeza gutyo batunguka ibwami baririmba. Bageze imbere y'umwami arababaza ati yemwe ba ko mwishimye mwaba mwasohoje neza ubutumwa. Basubiriza icyarimwe bati cyane rwose nyagasani. Umwami ati ngaho nimuntekerereze. Uwa mbere ati ni ubutungutungu. Undi arakomeza ati ni ubutunguru. Ukurikiyeho ati ni ubwana bwa mizerenge. Uwa kane ati ngo aho tujya hose tubwiyobagize. Umwami ati nimusubiremo basha. Anezerwa n'ubwenge bw'abo bana arabagabira. Umwe amuhagaju undi bihogo. Uwa gatatu sine. Uwa kane amuha bugondo. Ahera ko avuma bwa butungutungu bw'ubutungura ubwana bwose bwa mizerenge bucikaho. Uburo busigaye burera burasarurwa. Sinjye wahera hahera ubutungutungu. Burakoze.